Imbohe y'amateka episode ya 23. Ubushize Mico myiza yatubwiye ko hari ikintu gikomeye gisa nk'ikizamini yagombaga kuzajya ha umwari wese yumvaga ko yazamubera umufasha. Uwizere yari umwe mu batoranyijwe na Mico myiza. Reka tumusabe akomereza aho yarageze. Ubuzima nene narabayeho ndetse n'ubuzima bw'ababyeyi banjye ni ibintu nene narahisemo kuzagira ibanga rikomeye nyuma y'uko mbonye ko umukobwa ubimenyeye wese ahita ajya kure yanjye. Nubwo nene naravuze ko nzabigira ibanga ariko ni ibintu ntari kuzahisha umwari wari kuzambera umufasha. Kumenya uwo mbibwira n'uwo ntabibwira byari ihurizo rikomeye kuri njye, kuko ni kenshi ukeka kuzabana n'umuntu bikarangira gutengushye. Ayo mateka yose nagezeho mbona ko gukomeza nyagira ibanga nta kintu byazangizaho, ahubwo nkwiye kuzayakoresha nk'ikizamini nzajya nk'umukobwa wese ntekereza ko yazambera umukunzi w'ibihe byose, umufasha w'ibihe byose. Uwizera niwe mukobwa nabonaga nkwiye guha icyo kizamini ku nshuro ya mbere, ariko nabaga nsaba Imana ko yamfasha akagitsinda kugira ngo atazagira undi uzamenya ibyanjye. Ntabwo nanjye nari nishimiye gushyira hanze ubuzima bwanjye n'ubw'ababyeyi banjye, cyane ko ari ibintu nari narasinyiye kutazasubira, ariko nabonaga ari ikintu cyagora buri wese kucyakira mu gihe acyumvise, bityo mpitamo kuzabana n'umudamu uzemera kwakira amateka yanjye kandi akayankundira. Kuko uwizera nari naramaze kumubwira ibyanjye na Esiteri nkabona ntabwo anyanze ngo njye kure, nise mbona ko ashobora kuba umukandida mwiza muri iryo toranya. Ku bijyanye no gukunda ntabwo nari nkikunda. Icyo nari niyemeje gukurikiza zari imwe muri za ntego ebyiri nari narihaye zivuga ko nkwiye kuzashaka ukumbaho neza nkajya kure y'umuryango narangiza nkishakira umwana ndira. Indi yavugaga ko nshaka kubaho neza nkajya kure iyo mu rugo narangiza nkishakira umwari umbera umufasha naba mukunda cyangwa ntamukunda. Iyo ya kabiri niyo nari ngiye gushyira mu bikorwa ntekereza Uwizera nk'umukobwa wamviramo umufasha. Umunsi mubwira ibyanjye na Esiteri ntabwo ari wo munsi nahise mubwira amateka yandanze ndetse n'ay'ababyeyi banjye, ibyo nagereranyaga nk'ikizamini. Narongeye musaba umwanya wo kuganira nuko aranyemerera, nanjye nitegura kumubwira ukuri kose nta hantu mukinzi. Nubwo ntahamya ko nakunda Uwizera, ariko icyo mpamya ni uko namwubahaga kurusha abandi bakobwa bose. Kumutekerezaho nk'umuntu nifuzaga gusambanya byo ntibyari kubura, ariko nahoraga nsaba Imana ngo ntibizabeho kubera ko naramwubahaga cyane. Uwo munsi rero wo kumubwira ibyambayeho nabonaga afite amatsiko menshi, gusa natuje muri we. Mbere y'uko ngira icyo mubwira narabanje ndamwitegereza nuko ndamubwira nti mbabarira Uwize. Niki gitumye nsaba imbabazi kandi nta kintu turavugana Mico? Nese musubiza ko hari igihe biba ngombwa ko umuntu yisegura hakiri kare mbere y'uko avuga ibintu runaka bitewe n'uburemere w'abiha cyangwa n'ingaruka akeka ko bishobora guteza. Uwizera nta kintu yanshubije uretse kundeba gusa akikiriza azamura umutwe. Nari mfite ubwoba bw'ibyo ngiye kuvuga kuko nanjye ubwanjye ntabwo naterwaga ishema nabyo. Natangiye kwigira inama mu mutima ko nshobora kuba ngiye kuhubuka nkabwira ibyanjye umuntu ushobora kumbera nka Jeanine wigize kunyumvira ubusa agahita nkuraho amaboko. Nyumva akadomo rwa. Nkiri gutekereza niba nkwiye gutangira kugira icyo mvuga, Uwizera yahise ambwira ati: Mico, ariko niba wumva utiteguye uyu munsi twanabisubika. Rwose ntabwo ukwiye kujya wigora kandi ushobora no kongera kubona umwanya wabyo. Gusa ibyo ari byo byose nyizera kuko nagushyigikira kandi nkabikorana urukundo. Amagambo Uwizera yambwiye ndetse numva nsubijemo imbaraga kuko byasaga nk'aho ambwiye ngo mbwira byose mpari ku bwawe. Ndetse ntangira kumubwira nti: Uwize, burya abantu mutubona tugenda ariko bitaba twaranyuze muri byinshi, kuko amateka yanjye ubwayo ni inkuru idasanzwe. Niyo mpamvu mpisemo kuyabwira umuntu udasanzwe mu buzima bwanjye nkawe, umuntu nifuje ko nazayabwira nuvuga ko azaba ari umuntu urenze kuba inshuti, akaba arenze kuba umuvandimwe, ahubwo akaba azaba. Nanjye sinzi icyo umuntu yari kuba ari cyo, gusa icyo ari cyo cyose uwo muntu ni wowe. Narabanje ndongera ndamwitegereza mu maso ndeba uruhu rwe rwari rumeze neza, ndeba mu maso ye yari urwererane
ndangije ndiba iminwa ye itarakundaga kuvuga amagambo menshi mpita mbona ko ngiye kubwira ibyanjye namutoranyije ntahutse kuko wizera ariwe mutima n'ibitekerezo byanjye byari byaramaze gutoranya nk'uwaza mbere mama w'abana ndetse ntangira kumubwira natangiye ngira nti ahahise hanjye nubwo hahanda ariko harasanzwe ntabwo ushobora kuhumva neza ndabanje kukubwira aharanze ababyeyi banjye ntarasoza kuvuga yesu ambwira ati mbwira ngo uteze yombi Mico ndetse ntangira kubwira uwizera ibyanjye byose nta kintu na kimwe muhishe namubwiye ukuntu nakuriye kwa nyogokuru kandi mfite ababyeyi bombi mubwira ibyanjye mubwira n'ibyo namenye mu 2008 bibwiwe na nyogokuru mubwira n'uko ababyeyi banjye baje kwicwa na sida bose narakomeje mubwira ubuzima bwanjye bwo kwiga ndetse n'impamvu nari naramaze kwiga imyaka 9 ya kaminuza mu gihe nari kwiga imyaka 3 nkomeza mubwira n'ibyo mudayimoni w'akaryango mfite unteza ubusambanyi n'irari ridashira namubwiye byinshi hakaba ubwo ngera hagati ndi kuvuga nkabona ararise natangazwaga n'ukuntu yariraga kandi ibyo navugaga byagakwiye kumurakaza ndetse no gutuma ashaka impamvu akwiye kunsinuka maze kumubwira inkuru yose yahise ahaguruka mu mwanya we araza arampobera akomeza kundirira ku rutugu nise mubaza nti ese ibyo nakubwiye ibyo byaguteye kurira bigeze hano wize cyangwa hari ikindi kiri kugutera kurira uwizera yahise ansubiza amagambo yantera urujijo cyane mwakoze gukurikira episode y'uyu munsi ese kuki uwizera yari ari kurira ese yarizwaga n'ibyo ari kubwirwa na Mico myiza ntimuzacikwe na episode izakurikira turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zige zihita zikugeraho ako kanya Nyumva akadomo rwa ntukicwe n'irungu.